previously on Nancy? No, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Thank you.
Shanasi, ntabwo uhize ahantu hose. Nirutse imisozi ngushaka nakubuza. None nawe usigaye uba. None se, iyi ni tuwarete cyangwa ni inzu? Usiba mugute. Mva kubwire Nadi. Wavuye ahantu hose nguje kureba ngewe. Ubushuti bwawe nabonye aho wabungejeje. Mbabara rwose ushaka gukomera ibyose se mu gusa. Excuse me, yende kugutese se. Nabyo se. Uri kukuntu wambajije kuri gara ahungu. Urabyibuka. None reba hari ubungejeje. Reba indaho imaze kugera. Mu rugo baranyirukana. Ndimo ndabungira mu buzima bumeze gutya. Mba mu karuri, uba mu ki? Hasun. Iyo nza kuba narabaye inshuti mbi. Ntabwo mba narakugiriye ziriya nama. Ubwo nyine wazikoresheje nabi. It's up to you nakaska. Naho nimba ugiye kurega. Uzibeshya najye uzabona. Nimba ukunda ubuzima bwawe ntuzajye. Ariko nimba ubwanga uzajye uzabwire. Uzagukorera. Ariko bari urabaza ubundi. Icyo ntibikureba. Ubwo ahebe. Mba kubwire rero icyo utazi. Ubu nta bwoba ngifite. N'ubundi nta kintu nari nsigaje usigaje kuri nusu. Mva rero nkubwire. Njye naje kukureba nzingura cyane inshuti yanjye. None nsanze warabaye shitani ahubwo utakiri n'umuntu. Ntabwo ibyo uri kumbwira nabyitaho habe na gatoya ahubwo mba kubwira icyo utari unazi. Inama wangiye turi ku ishuri tuva reba aho imaze kugera. Narazibonye. Ngaho rero mba barusaho kumvira iwanjye. Nacuje agataro uri kumva? Ngejeje amasaha n'ubuzima mbayemo. Aka kazi kameze gutya ni kuri kwiratana. Iyi tuwarete. Mva ndagenda. Mva de ni ibintu birakomeye. Wa mukobwa mwafashe mwamuteye. Kandi wabo baramwirukanye afite gahunda yo kujya kubarega. Ibintu uvuze ubihagazeho uzanye iterabwoba hano mwese nabirose. It's real, ni bya nyabyo. Ese ubundi ahantu atuye urahazi? Ukageta njya numva abamo uzantu gaherere? Ya ndahazi. Wumvise ko akazi kabonetse? Ikigaragara ni ugukuraho umwanda kabisa bitarajya kure. Iri joro ni ugukuraho umwanda. Uranyumva? Si ubundi kagozi ari hehe? Iwana. Simbizi ariko. Ni ukumureba iri joro. Kora akazi. Kabisa. Wanshinze we mvuye mu rugo ndakubura ngo nkwiyame ye nizanira abashyitsi urebuzwa ukanura nk'igihore wa mwanda we n'undi munsi urumva ntabwo nzongera basi nzoza n'injya mbona bashize njya mu nzu uwo ni umushyitsi ujya mu gibanda hori cyawe wihisha yego ukopfora nk'umena umutwe urumva iyi ndabyumva kugeza sasa rero njuju nta kindi cy'ingenzi hano hari deal ushaka kuguha kandi deal is very serious urabumva neza hari ishyano muturanye hano kandi abizi ko ari inshuti yawe Nancy ndabizi ni inshuti yawe umva se ubanza wumve wica mu ijambo Nancy uriya rero ndashaka ko haravuye ku isi uramuswa hari kungendaho urabyize bya bindi byanyu maze iminsi aza mu rugo nkumva hari ikintu cyamubayeho ntabwo ushaka ko rero akomeza kuntesha umutwe niba nushaka gufasha iki reba duherukana umwaka ushize ntuheruka uje nta kantu ufite nimufashe urabizi rero ndi umuntu wawe ntabwo kandi ngo kandi si ikibazo si byo ahubwo ukuntu ibintu bimeze nimugoroba nibwo uhereza abasore banjye babiri banyumva neza wowe ikintu ugomba gukora ugomba kumenya ese arataha ryari ari buhagere ryari ku buryo abasore banjye muri bubashe gukorana neza uranyumva neza ko ntakabazo koroshye rero ngenda yikora neza
Uri sure? Aho ibyo amafaranga byo si ikibazo cyangwa umwe nuko akazi gakorwa ubwo arimo akantu ntari bindagufasha kandi urabizi cyane umufasha nta diri nanire si ubizi se cyangwa umufasha urangwa uri kuri ibi bibazo ibindi turabirangiza n'ubukuru ntihagire umuntu n'umwe urumenya wo ku ruhande yaba abaturanyi bawe yaba iki aya ntugire ikibazo abizi ndakwizeye eee haragira ikibazo kibi nawe urabizi aya urabizi ko nzi ko ari umuti wawe ari kintu cyatumye cyane nyine kuba twahurira hano sasa ndashaka yuko ubutaha nyine tuzahurira ahandi hantu hese ahantu hatwe nyine nta muntu udusakuriza nyine twishimanye oya oya sore umunsi duha twishimana umunsi mukiye tubabarana na buri gushiri nawe uzajye ku reba igihe cyose tumaranye sibyo igihe cyose tumaranye ndi umuntu kandi nambaye umubiri ni ukuvuga ngo nawe uri mukuru urumva icyo nshaka kuvuga muri make ntabwo ndi gusanga icyo ushaka kuvuga njye byanyuma ibyo murambwira ntabwo ushobora kwiyumvisha uburyo ameze mu mutima wanjye muri kano kanya ariko noneho tubaye bibaye ngombwa yuko tuba turi kumwe nta mbogamizi cyangwa se nk'ubungubu urabona ibintu byose ok turi nk'ahantu se waza kuguca ku ruhande ubimbwira ariko icyo ushaka kumbwira nayo biba ibyo ushaka kumbwira ibyari byo mbere nyine muri ino minsi nari mfite ikintu kirari ariko ntabwo mu by'ukuri kw'imana sinavuga yuko naguca inyuma ariko mu by'ukuri kw'imana nari mfite irari numva icyo kibazo nta wundi nakibwira wese sheri wanjye ari nawe wagikemura irari ntabwo ndi gusobanukirwa irari ariko se shiri ntabwo uri mukuru nawe ok ngarika nkubwire shaka ngo usura mu rugo wenyine yego oya nese ubwo urumva ari ibintu birenze sheri abantu bakundana nese urantinya n'ubundi muzima twe duhurira kwa mukuru ntituzahurira urabyanze ndabyanze mana wanjye nari naraguhize ahantu hose narakubuze reba ubuzima urimo warahe ubuse ubu ala iyo ntabwo yazangana kuko yabonye ukuntu umeze bwari uzi ukuntu yasemye ngo ni nari ndagucyura mu rugo nkande
Ubundi ngo mbaye mu mahoro. Uzi kuba warandeze umukasura nk'umwanda. Nje cyo kikuze. Uzina mwana kugira. Mbarega tatu wasotse wanjye. Ako nta muntu ugira nk'ukunda gize. Ntabwo ugira umwana wawe. Ntibagirwa no mu buzima bwawe bwose ntabwo ugira umwana wawe. Ahubwo yumva nzirakuzanira yizi nigucyura yizi mbare kabiri gatatu wansohokeye iwanjye rimwe kabiri asore ugarura mu rugo aho namenya gutari data niho nakwiyeho gutari n'umubyeyi wanjye asore Ha ndagufashe buri munsi urimo ako banza umbwira ko rimini minga aha nkava ngo ravuye najya hariya ngo ravuye najya rango ravuye uko nuko kwese kwakanga si kwaka ukwaka reka nkubwira aho mvuye aho ngiye ngo ravuye aho nte ibirenyora noneho aho mbitereya turahahuriye yante ako numutse igitekerezo kimwe se urama amafaranga ikindi uhitemo icyo ngiye kukubwira basa kugira ngo nyirukane wambare basa ukambwira icyo gitekerezo ushaka kumbwira basi nyine nimba utemeye akuma amafaranga uremera kenza ngarurizemo ese ubwo ntabwo uri kubyumva nyine ngarurizemo nyine paka ashizemo amezi abiri ntushaka n'ayandi yose tuzakomeza njye ngarurizamo paka ndakwiyemeye kugira ngo genda akize kumva urumva genda kize nda tushiranze ka karuri kawe uri kumbwa ngo ninze akaruri sha hari giye basaba nashyize ingufu ejo uzasinza kwa amafaranga yo nigendera next onaze